nasangije kandi nacyagutinjo nibyo gasongero kurwo warufitiye ni mu rukundo rwawe Mana wanyisangije kandi nacyarutibyo nibyo gasongero kurwo warufitiye data wa nkunzururu utamagambo avugwa rusobanurwa n'ibisingizo byiza bishobora inyandiko nziza nizaruvuga neza uko ruri shalom shalom ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ubuntu n'amahoro bye bibane namwe aho muherereye hose n'umugisha nanone utangaje kongera kubona uburyo bwo gusangira no gusabana namwe biciye mu nkuru nziza ni igitangaza iteka ryose pe usanga ibisubizo mwisi ibisubizo birare ari abantu bahora bareba gusa ku bibazo bihari nyamara ntibarebe ibisubizo muri isi hari abantu bo biyeguriye gushaka ibisubizo hari abandi nabo wagira ngo ni intego zabo guhora berekana ibibazo ni ikintu cyiza rero iteka ryose iyo uhisemo gushaka ibisubizo igisubizo kurakibona you know icyo ushyizeho umutima nyine nicyo ubona wari uzi ko ushobora gusanga ikintu gihari ariko kutacyitayeho ntukibone ariko iyo ushyizeho umutima ushaka kukibona uwo wabukiye hose urakibona utangira kubona ibyo bisubizo impande zose Imana ishimwe rero kuko hari ibisubizo impande zacu so kimwe mu bisubizo in fact n'icyo gisubizo kiruta ibindi byose twawe n'ubutumwa bwiza muri bwo ni hari ibisobanuro by'ubuzima urumva biratangaje ko dusigarana ibibazo bidasubijwe mu buzima kandi igisubizo twaragiyawe mu butumwa bwiza nyamara nta kintu na kimwe utaboneramo igisubizo iyo ushatse kubyitaho gusa ushaka no guhitamo kutabyitaho maze niyo byaba bihari ntubibone so ndagusengeye ngo iby'Imana ihishura mu nkuru nziza ushobore nawe kubibona kandi bikugirira umumaro umunsi ku wundi Imana ishimwe cyane ndagira ngo turebe mu gitabo cy'Abaroma twari twasomye umurongo wa gatanu ndagira ngo turebe umurongo wa gatandatu uyu munsi mu gitabo cy'Abaroma igice cya munani umurongo wa gatandatu aragira ati umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro umutima wa kamere utera urupfu naho umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro mu byukuri bifite aho bihuriye n'umurongo n'imirongo ibanza yo haruguru ariko reka tubisobanure kwabyo umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro so bari kutwereka imitima ibiri ubwo rero uko mvuze imitima ibiri usanzwe hava umutima umwe ariko iki kintu cyitwa imitima ibiri ntabwo ari ugushaka kuvuga imitima muri wowe harimo imitima ibiri ok turabikoresha ariko mu by'ukuri hano ari kuvuga ibitekerezo igitekerezo ushaka kugira ibitekerezo bibiri bitandukanye icyarimwe kumva igitekerezo kimwe kiravuga ibi ikindi gitekerezo kiravuga ibi ni icyo ari kuvuga rero so iri jambo umutima ni icyicaro nyine cy'intekerezo ariko kandi nanone niho hahandi ni muri soul ni mu bugingo hahandi ahari ibyiyumvira amarangamutima yawe naho hari ubushake bwawe ndagira ngo rero urebe icyo yita umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro Imana ishimwe ni ibintu bibiri dufite urupfu ku ruhande rumwe dufite ubugingo n'amahoro ku rundi ruhande iyo avuga urupfu ntabwo ari kuvuga gushyiraho iherezo k'umubiri wawe ukaba utariho ahubwo ari gushaka kuvuga ni nko kubaho
mu kuzimu ni ukubaho nk'uwapfuye, ni ukubaho utariho, ni ukwegzista gusa ariko utari kubaho ubuzima nyabwo. Uko ikinyuranyo cyabyo arakikubwira, akakubwira ngo ku rundi ruhande undi muntu we nabwo ameze atyo, ahubwo hari ibintu bibiri bimwuzuye kandi bimukurikirana umunsi ku wundi mu buzima bwe, byitwa ubugingo n'amahoro. Bakundwa, reka nongere mpamye iki kintu. Muri ubu buzima nona hari abantu bari kugendera mu bugingo n'amahoro, mu ku rundi ruhande hari abandi bari kugendera mu rupfu aho turi kuvuganira. Izi ni isi ebyiri zitandukanye turi kugenderamo hano. Hari igihe njya numva tugerageza kugeneraliza gushyira ibintu byose kubishyira kubyita kimwe, ariko ntago ari bimwe. Nkubwije ukuri ko hari itandukanizo ry'ubuzima abantu bari kubaho nona. Urabona, kuki Yesu yaje mu isi? Kuki atadutegereje ngo tuzamusange yari? Yaje mu isi azana icyo, azana iyo possibility, ubwo buryo bw'uko bishoboka ko wabaho ubuzima ndetse bwuzuye amahoro. Hari igihe n'abizera benshi bavuga ngo urumva nta mahoro twabona mu isi, nyine nta kubwiye ngo yashake mu isi. Amahoro nyine tuyabona muri we, muri Yesu. Ayo mahoro nay'ukuri kandi akorwaho. Ayo mahoro rero tubona muri Yesu ntabwo wavuga ngo akorera hehe, saraza nyine akagukorera mukagenda mu isi wuzuye amahoro. Sinzi niba uri kumva icyo kintu, kuko nanone y'abantu bavuze ngo nta mahoro tuzabona mu isi, bisa nkaho sinzi uko babyumva, bigira victime, bigira inzira karengane, maze bakumva bazajya bayabonera muri Yesu. Kubonera muri Yesu amahoro rero sinzi uko bo babibona, ariko bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo isoko y'amahoro yawe ntagiri mu isi. Isoko y'amahoro yawe iva muri Kristo, ariko akakuzamo ukayakoresha ukanayagenderamo nonaha, day to day, in the day to day life, umuzima bwe bwa buri munsi. Uri kumva icyo kintu? Ubugingo ubugenderamo nonaha ntabwo ari ubugingo uzabona nubwo ufite ubu nonaha. Ni nk'uko rero ku rundi ruhande undi muntu ari kugendera mu rupfu, undi muntu ari kugendera mu bwoba, undi muntu ari kugendera mu mutekano mucyo, umuntu ari kugendera mu rwikekwe, undi ari kugendera mu guhagarika umutima no guhangayika, undi ari kugendera yiyahuza, yiyahura, yica, mu gihe undi ari kubaho mu bugingo ndetse n'amahoro. It's now, turi kuvuga ko ari nonaha. Ikumva icyo kintu? So hari igihe abantu bavuga ngo ngo niba mu ijuru bizagenda gute, ntabwo ari ikibazo kibizaba, ni ikibazo kibiri kuba nonaha. Urumva aho naho haba ikibazo, kuko benshi babifashe bakabisunika mu gihe kizaza. We're talking about life now, turi kuvuga ubuzima nonaha, turi kuvuga n'ubugingo nonaha, turi kuvuga amahoro nonaha. Uri kubona? Umutima wa kamere utera urupfu, ni kumwanditsa tubwiye ngo ari ku mutima w'umwuka uzana ntabwo uzadutwara, uzana ubugingo n'amahoro. Ku buryo ibyo bintu bibiri, ubugingo n'amahoro, bizi wawe bigataha mu rugo mu mutima wawe, si ukabana nabyo ukabigenderamo ngisi nshya, ngubwo ubuzima bushya, ngubwo ubugingo bushya, ngumumaro wo kuba Kristo ari muri wowe nawe ukaba muri we. Ntabwo ari ibintu bizaba. Urumva, dukunda kubyimura tukabishyira hazaza, ariko ndakubwiza ukuri, ni iki kigwamiriza ko hazaza uzabibona niba utari kubigenderamo nonaha? Ahubwo ubigenderamo nonaha ni nawe uzakomeza kubigenderamo n'ahazaza. None se kutari kubigenderamo nonaha, igihamya uduha yuko uzabigenderamo icyo gihe ni ikihe? Uri kumva icyo kintu? Ubugingo buhoraho ni nonaha, amahoro ni nonaha, agakiza ni nonaha. Niba ko gakiza n'ubwo bugingo buhoraho utari kubugenderamo nonaha, ni iki kiguhamiriza kuzabugira mu gihe kizaza? Uri kubibona? Ibyo bintu ni assumptions, ni ibintu byo gutekereza ko ariko bizagera, ariko siko biri kuri uyu munsi, ntabyo ufite. Icya kabiri ni ukuba futuristic, ni ibintu byo kujugunya ibintu mu hazaza, kandi turi nonaha. Imana ishimwe. So umutima wa kamere rero utera urupfu, ntabwo uzatera urupfu. Umutima wa kamere utera urupfu nonaha, ariko umutima w'umwuka uzana, ntabwo uzazana, uzana ubugingo n'amahoro. Urumva ibyo bintu bibiri bitandukanye? Izi ni isi ebyiri tubamo. So niba uri umwizera, niba uri umwizera aho uva ukagera, wumva iki nicyo Yesu azana? Azana ubugingo n'amahoro, itandukanirizo ry'urupfu. So niba wara
uwe experimenta Kristo yo wex yuhuye na Kristo iyo umuhishuriwe ibi nibyo bikubaho ubugingo n'amahoro ni ibihamya mu buzima bwawe. Okay, niba ubugingo n'amahoro bituzuye mu buzima bwawe nta gitekerezo ufite kuri Kristo rwose waba ujya gusenga cyangwa utagiye ibyo ntacyo bivuze. Kristo ntabwo akorera mu rusengero gusa, Kristo akorera hose. So bishatse kuvuga ngo se experience ukura gusa mu rusengero ni experience ugenderamo waba uri mu rusengero cyangwa uri hanze ya. Si hari ijya abantu aririmba agahimbaza ngo akaba ariho yishima ngo ariko iyo birangiye uko kuririmba no guhimbaza bikaba birangiye. Nubwije ukuru z'ibyo bintu bivuze, ibyo bintu ni motivation ni bya bindi ntawe umuziki udakoraho. Si kuko ari n'ibyo kurya bya so ukora kuri so uyu muntu ariyo niba bikora kuri so yawe warangiza kumva umuziki cyangwa ibyo izo ndirimbo wasohoka ukagenda ukumva isi yawe ntago yuzuye amahoro n'ubugingo then bya bindi uri gukora ntaho bihuriye n'ukuri. Ibyo uri gukora ni bya bintu by'inyuma gusa biri superficial ni iby'inyuma. But you have no experience na experience y'ubugingo buhoro n'amahoro ufite nonaha. Kuko iyo ufite experience y'ubugingo n'amahoro ntabwo ubibonera mu rusengero gusa, ahubwo iyo uzotse mu rusengero nibwo ubyumva kurushaho. Uri kubibona? Kuko ntabwo ariho ukora, niyo waba uhakora hari abahakora ahubwo bateje ibibazo bikomeye. Aho ugiye rero mu isi yawe utwara icy'ubugingo n'amahoro. Uri kubibona? Arega hari igihe abantu batekereza ngo ugomba kuba umuhanga mu bintu byo gusoma Bibiliya, ukaba warasomye Bibiliya wenda nk'inshuro 50. Well, reka nkwibutse iki ngiki. Biravuga ngo nibyo birashoboka ko wayisoma izo nshuro. Bibiliya duhamiriza ko twe turi inzandiko zisomwa n'abantu bose. Nta nubwo ari ikibazo cy'uko inshuro wayisomye. Ni ikibazo cy'uburyo wahindutse urwandiko rusomwa n'abantu bose. Urumva umuntu ashobora kuba yarayisomye akayavuga uburyo yayisomye inshuro nyinshi. Oke, ibikumariye iki? Byagukozeho iki? Turi kugusoma iki? Ese wuzuye amahoro? Ese wuzuye ubugingo buhoraho? Niba nta mahoro nta n'ubugingo buhoraho, niba utuzuye urukundo ntugendere mu bumana, ibyo usoma ni ibiki? Ibyo usoma ni ibiki? Ibyo usimbukamo ni ibiki? You see, ibi bintu byinshi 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 by'abantu byabaye ibintu bya karasisi, ibyo bintu babyita karasisi. Performance, abantu icyo bakora ni performance, ntabwo ari ministration. You see, urugero nk'abaririmbyi ndetse n'abigisha. You see, kimwe mukwiye kwirinda bakita to perform. Ikintu kwiye kumenya ni iki? Is to minister. You minister, you don't perform. Ntabwo uri mu performing ngo unezeze abantu. Much as you uri ku ministering, ntabwo ubanezeza gusa. Urabubaka. Kumva icyo kintu. Ministration ni ukuha ubuzima abantu bari kukumva. Ntabwo ari ibintu byo kubashimisha gusa. Ni ukubaha ubuzima ufite. None se ntatubwiye ngo umuntu wa kamere mutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Bivuga iki? Wowe wuzuye ubugingo n'amahoro, none se urumva uzatanga iki? Utanga ubugingo n'amahoro. Kandi reka nkubwize ukuri, ntabwo mvuze ngo ubugingo n'amahoro ni ibintu navuze ntubibonera mu rusengero gusa, ntabwo ariho bikorera gusa. Ngo iyo ugiye gusenga nibwo uba wumva ufite amahoro. Ke iyo uvuyeyo ntuzuye afite, ubwo bivuze ko ayo mahoro nta ari ahantu, ntabwo ari muri wowe. Mu by'ukuri intego y'Imana kwari ugushyira amahoro muri wowe, ubugingo muri wowe. Uri kubibona? Iyo ubugingo burimo wowe n'amahoro ari muri wowe, ahubwo wowe uba a peacemaker. Aho ugiye hose uba uri umunyamahoro, ukwirakwiza ayo mahoro mu isi yawe. Ushaka amahoro aza bugufi bwawe, cyangwa uwo wegereye yumva amahoro. Ariko niba uri wuzuye amatiku ahubwo mu cyimbo cy'amahoro, then dushobora kwibaza ese urwo si urupfu? Si ibihamya by'urupfu? Yatubwiye imitima ibiri, intekerezo ebyiri zitandukanye abantu bagenderamo. Umutima wuzuye urupfu n'umutima wuzuye ubugingo n'amahoro. Uherereye hehe? Si itegeko ry'umwuka w'ubugingo ryari muri Kristo Yesu, iyo rimbatuye itegeko ry'icyaha n'urupfu rinyuzuza ubugingo.
iyo izo ntese byiri ndagira ngo uzumve mu buryo butandukanye ku buryo nurebe uzarebe ese ni yesi ndi gukoreramo. Shalom shalom. Kwirakwiza ubutumwa bwiza hirya no hino ukoresheje imbuga zawe Imana ya muri iminsi data akoresha mu rwego rwo gukwirakwiza ubutumwa bwiza. Reka amahoro aganze mu isi yawe uyasangiza abandi. Ni uruhare rwawe nanjye kugira ngo isi yacu tuyihinduze inkuru nziza. Uri umugisha. Shalom shalom. Nibyo gasongero koko.